Ekipe ya APR bacanye imiriro bwane, bacanye imiriro, bacanye imiriro. Ari naho kuri bench wanga passe Watara, Titizama bebe, titizama bebe, titizama bebe, titiza. Bamwita Cheick Djibril Ouattara, terekamo igitego cya kabiri cya APR. Arapfukama, ashyira hasi amavi, azamura ibiganza, aravuga ati: "Mama yake na mama, kuki nabaye Umunyarwanda?" Ati: "Ndahagurutsa abafana bose." Ekipe ya APR Football Club, Cheick Djibril Ouattara aratitiza, aratitiza, yereka isi yose karitara yigendera. Power Dynamos 0, ekipe ya APR wanaandika bao la pili. Cheick Djibril Ouattara yandika amateka n'ibitangaza kuri Stade Amahoro. Niwe mukinnyi wa mbere utsinze ibitego bibiri muri iyi stade kuri match imwe. Bamwita Cheick Djibril Ouattara, anahatsindira igitego cya gatatu nyuma y'igitego yahatsindiye kuri match ya Super Coupe, igikombe cy'amahoro, batsinda ekipe ya Rayon Sport. Ngiyo APR kabisa mu myenda yawe y'umukara n'umweru, baratitiza umujyi wose wa Kigali bawushyira ku butaka. Attention, Cheick Djibril Ouattara arapfukama, aravuga ngo: "Inna lillahi, alhamdulillahi." Cheick Djibril Ouattara, umwe mu bakinnyi efficace biza muri ekipe ya APR. Ekipe ya APR ibitego bibiri, ekipe ya Power Dynamos ubusa. Haya kabisa, ndakwibutsa gukora subscribe, kora subscribe, share na comment mu magurupe agiye atandukanye, ubundi ibintu byose bigenda neza cyane. Haya, reka turebe ko na ekipe ya Power Dynamos ku mupira bawutera nabi, bawutera inyuma y'izamu. Abafana b'ikipe ya APR mu gace gato kari hakurya karimo nk'abafana nk'2000 barimo bacurira cyane, bavuga bati APR, bazamuye amabendera ari hejuru cyane, amabendera ari hejuru cyane ku buryo butarabaho. APR, APR, APR kabisa. Dogita Talebu, Dogita Talebu agenda avuga ngo: "Bimeze bite? Hello APR." Kora subscribe, share na comment, ubundi ibintu byose bigenda neza cyane. Kipe ya Power Dynamos yari yatangiye neza, ariko biragaragara ko kuri iyi nshuro ntabwo iri buze kuborohera. Haya, ekipe ya APR cyangwa pase ku mupira bawutereka hanze. Kora share, subscribe na comment. APR bazamuye idarapo ryuzuye stade yose, bazamura idarapo ryuzuye stade yose. Epi, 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 ibitego 2-0 bwa ekipe ya Power Dynamos. Power Dynamos irimo kwataka cyane. Kona, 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 kona. Reka turebe, bakina neza cyane. Attention, imbere y'izamu, kugara umutwe ngo umupira uvanamo ishowa, bawukuramo. Mana nyagasani, barasabwa kwitonda cyane, barasabwa kwitonda cyane, barasabwa kwitonda cyane kabisa, barasabwa kwitonda cyane. Attention, Kerema nijya Kerema, Kerema. Power Dynamos bacyataka, bashaka kwishyura. Ati mwikomereza, ruboneka Jean Bosco. Attention, Mamadou Sy baramupata umupira w'abana, genje hagati mu kibuga cyaka pase. Reka turebe, genje Power Dynamos, contrôle du ballon, cenga abantu hagati mu kibuga katikati, winjira ni remesha abantu, cyacaguza. Aka turebe, tanga pase, shaka nimero kari umugongo, arawufunga. Attention, Power Dynamos, Power Dynamos, attention, awufunga ariko biranga. Pierre, umupira uvanamo. Reka turebe hariya ninde? Hakimu Kiwanuka. Attention, shaka pasi ko ruboneka, Jean Bosco, Jean Bosco ruboneka. Attention, hagati mu kibuga, atariko nakoze amakosa akomeye cyane. Subscribe, share na comment kuri Stade Amahoro n'umuriro. Reka nizere ko buri kimwe cyose kimeze neza cyane, bakunzi tubana buri munsi muri gahunda zacu. Aya.